Iyi ndirimbo yiswe "Congratulations", ni iya ADL Ada na Buci. Nizere ko uwakansabye kari bumugereho. Indirimbo yiswe "Congratulation". I have a message. Ngufitiye ubutumwa. God Imana yakunyoherejeho yo. Mfite ubutumwa bwo kuguhereza yo. Imana yakunyoherejeho. Kai Proctor niwe wumva. Listen, them say, Reka them tell you say, reka bakubwire uvuge cyangwa uvuge, ariko ntubabwire, ntubemerewe. Imana yaravuze: nzakubwira say now you him choose. ko nzaguhitamo mu kwezi kumwe, mu cyumweru kimwe uzaririmba indirimbo nshya. Mu minsi 2 cyangwa itagezeyo uzumva ati: "Félicitations, wabonye ubuntu bw'Imana, félicitations, yabigukoreye yo." Kandi uzagaruka ufite indirimbo nshyashya yo kuririmba. Mana uri mwiza. Uzagaruka ufite indirimbo nshyashya yo gusingiza. Imana ni nziza. Félicitations, congratulations. Nitwa Kai Proctor. Félicitations, nitwa Kai Proctor. Ati: "Félicitations." Urumva mikorofone nagaruke, ati: "Imana yarabigukorera, félicitations." Nagarukanye mikorofone noneho ikubita, mwumvishe ijwi. God is good. Them say that Baravuga ngo I can never be older. ntago nzabondewe. Seen that Narabyiboneye. God is greater. Imana irabarenze. Come back with the Lord. Uwarwana afashijwe n'Imana ntawamutsinda. Can change his mind. Ninde wahindura ibitekerezo by'Imana? Through many years, Imyaka myinshi, mu buryo bwinshi, nabonye kukwiringiriramo buri munsi n'iteka. Nzakomeza kumva ni félicitations, Imana wabonye ubuntu bwawe, ati: "Félicitations, yabinkoreye yo." None dore nagarutse mfite indirimbo nshyashya yo kuririmba. Nzagaruka mfite indirimbo nshyashya yo kuririmbira Imana, mvuga ati: "Imana ni nziza." Félicitations, congratulation. Njye nitwa Kai Proctor. "Congratulation" niko karirimbo naka Ada ehe hamwe na Buci, ati: "Rwose Imana yabinkoreye, congratulations." Congratulation, igihe cyo gushimira, ati: "Félicitations, nta bindi byifuzo." Nkuzaniye amakuru meza, yumve. Ndakubwira ngo Kirisito yaravuze ngo ntabwo uzigera uhomba. Oh man, Imana yiteguye kuguhereza ibyo ushaka, kandi uzaba umutangabuhamya, izaguha ibiruta ibyishimo, ati: "Félicitations, wabonye ubuntu bw'Imana," ati: "Félicitations, yongeye irabigukorera." Kai Proctor, kandi uzagaruka ufite indirimbo nshyashya nziza yo kuririmba ukuntu Imana ari nziza, ati: "Uzagaruka ufite indirimbo nshyashya yo kuririmbira Imana." Félicitations, njye nitwa Kai Proctor. Félicitations. Say you will come back with a new song to sing. Uzagarukana indirimbo nshya yo kuririmbira Imana, uvuga ukuntu ari nziza. Félicitations, Imana ni nziza. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyinshi n'ahandi bazikura uretse kuri YouTube Kai Entertainment. Ati: "Rwose Imana iri ku ngoma." Uyu yari Buci, ari kumwe nande? Kai Proctor. I have a message. Ngufitiye ubutumwa. Imana yakunyoherejeho. Indirimbo nyizi n'ahandi wazi uretse kuri Kai Entertainment. Njye nitwa Kai Proctor.